iyi konti nta mafaranga ariho. Amafaranga yerukaho mu mwaka w'2012 yari miliyoni 50, yagiyeho umunsi umwe kandi akurwaho umunsi ukurikiyeho. Please sister, ndagusabye mfashemo 5,000. Yabimbwiye mu ijwi rituje. Kuri wowe unteze amatwi, ndakwakiriye ngo wiyumvire iyi nkuru nshya. Inkuru ngufi igice cya mbere. Ikaba yaranditswe na Sibomana Gilbert. Njye uri kuyikubwira, amazina banyita Pakweli Nyamurasa. Umukobwa ukora muri banki n'igisambo ruharwa. Wari umunsi ukeye, gusa nanone umunsi uri bize cyane. Imirongo yose yari yuzuye abantu. Kuri gishe nkoreraho hariho abantu 6. 2 ba mbere bari abanyamahanga, Umuhinde n'Umushinwa. Nabanje kwakira Umushinwa, bintwaramo umwanya kuko baba bafite konti z'iwabo kandi banashaka amafaranga y'amanyamahanga. Ibintu usanga bisaba process ndende, ku buryo iri inyuma y'umuntu ukeneye serivisi nk'izo usanga rwose wabangamiwe pe. Umushinwa yavuyeho, Umuhinde avaho, nakira n'abandi. Hashize umwanya ku murongo hajeho undi musore. Abantu bose batangiye kwitegereza uwo musore. Nanjye ntangira kuzajya muteraho akajisho. Ariko mu by'ukuri nkabona afite igihunga cyinshi, nkaho hari ikibazo afite. Ikiyongereyeho imyenda yambaye wabonaga isa nabi. Anasa nabi ukuntu. Ariko nubwo uwo musore yari ameze atyo, ntabwo yagaragaraga nk'umunyacyaro pe. Wapi rwose. Ikindi nanone muri banki turabimenyereye. Hari abantu baza bavuye mu byaro basa nabi, bambaye ibibote, ariko ugasanga baje kubitsa cyangwa kubikuza amamiliyoni. Njye niko natangiye gufata uwo musore. Gusa uko umwanya ushira, uko nkorera abantu bari imbere y'uwo musore, namuteragaho akajisho nkabona arareba hirya no hino, nkaho hari ikintu kiri kumwirukansa. Yari afite igikapu cy'umukara cy'imishumi miremire agihetse ku rutugu, gusa agakomeza kwifata mu rubavu nkaho hari ikibazo ahafite. Yakomeje kureba nk'urambiwe cyane, akomeza gutera akajisho hirya no hino. Kubw'amahirwe umurongo urihuta agerwaho. Ahita ahagarara yegamye kuri gishe yanjye, abanza kunyitegereza nkabona ameze nk'uri kunscreeninga. Arongera areba hirya no hino, ngeramo ikikango, ariko ndikaruma. Ndamubaza, tubafashe gute? Yabanje kumera nk'ugiramo agapoze gato. Arongera arandeba maze ahita anyaka ikaramu. Ndayimuha yandika nimero de compte ku gapapuro. Yahise ansunikira agapapuro. Ndagafata nkubitwa n'inkuba. Nimero yarampaye ya konti yari yo muri Ecobank, kandi banki yacu yari Beka. Iyi konti niyo muri Ecobank. Oh, sorry, ubwo nibeshye. Ahita anyaka agapapuro amindi konti. Ndongera ndagafata ndareba. Mbona nimero za konti ntizuzuye. Izi nimero za konti ko zituzuye. Are you okay? Mukunzi, nshuti wowe unteze amatwi, kwihangana kwanjye kwatangiye kuba guke. Iyi situation y'uyu musore yatangiye kuntera ubwoba, ku buryo numvaga mu mwanya muto bumuhamagarize security. Abantu bose bari ku murongo barahindukira baramureba. Ahita afata ka gapapuro ahindura konti, arongera arayima. Ndareba noneho ngerageje irafunguka. Ndebye kuri iyo konti nta mafaranga yari ariho. Mbese amafaranga yerukaga kujyaho yari miliyoni 50. Muri historique ayo mafaranga yagiyeho umunsi umwe, umunsi ukurikiyeho ahita abikuzwa. Ikindi amazina yari ari kuri konti yari James Kwizera. Ifoto yari iriho yari y'umusore muto w'imyaka 25. Gusa wari imbere yanjye yagaragaraga nk'ufite 35. Namusabye ibyangombwa ngo ndebe ko amazina na signature bihura. Ndebye nsanga birahura. Ndamwitegereza mbere yuko ngira ikintu musubiza. Iyi konti nta mafaranga ariho. Nawe yaranyitegereje cyane, ariko nanone mbona bisa naho bitamutunguye. Ahita ambaza, warebye neza? Umva, narebye neza pe. Amafaranga aherukaho ni miliyoni 50. Yagiyeho tariki 7 Nzeri 2012, avaho umunsi ukurikiyeho yose. Umusore yahise yigera ku ruhande asa n'uwegera desk, nkaho hari icyo ashaka kumbwira. Abanza gutera amaso mu bandi bakiriya bahagaze ku murongo. Mwitegereje ahantu yari afashe mu rubavu, agatonyanga k'amaraso kagwa hasi, gusa we ntiyabimenye. Yakomeje kundeba. Nshuti, wowe unteze amatwi, ko ibi bintu byampahamuye. Gusa nyine nkomeza kwikaruma. Hashize akanya
Umusore yarunamye ku kirahure nk'aho hari ikintu agiye kumbwira. Sister, please, mbabarira 5,000 ndagusabye. Yabivuze mu ijwi rituje cyane na confidence nyinshi, ariko nkabona afite intege nke. Naratunguwe cyane, mbese n'ubwa mbere ibyo bintu byari bimbayeho. Kuba umukiriya yaza aje kubitsa cyangwa kubikuza, hanyuma akaguza amafaranga umuntu w'umutera. None 5,000. Nakubiswe n'inkuba, vugana na mugenzi wanjye dukorana mu kirahure mubwira uko bigenze. Nawe aramwitegereza, ndangije numva ijwi rimbwira ngo bikore. Nitegereje uwo musore, ntekerezaho gato ibyo ansabye. Mpita nkora mu isakoshi yanjye muhereza amafaranga 5,000 ngo mve imbere agende. Nabonaga ari gutinza umurongo. Nkiyamuha, yansunikiye agapapuro kameze nka business card kanditseho amakontakiti ya telefone. Amwenyuramo arashimira ahita yigendera. Nasigaye ntekereza ibibaye nkumva ari nka filime. Nkitegereza ku ka business card ariko nkumva ntagakoraho. Ku murongo abantu bari bakurikiyeho batangira gucomplaininga ngo ndi gutinda. Noneho mpita mfata ka business card vuba ngashyira mu isakoshi. Nta kintu umukiriya ukurikiyeho. Byageze nimugoroba ndataha. Nkora douche maze mba nirambitse ku buriri ngaramye. Uko ndyamye, nyiramuwe nk'uko mama yakundaga kumpimba, memory yanjye yatangiye kugarura ibyambayeho muri banki. Mbese natangiye kubitekerezaho nkumva sindabyakira, ikindi sindabyumva. Njye amazina yanjye banyita Mukama Jane. Ndi umukobwa w'imyaka 23. Navukiye mu muryango y'abakristu. Papa wanjye yari umubishop muri eglise ya ADPR. Navukiye mu muryango wishoboye, ikindi ndi umwana w'ikinege. Sinari umukobwa wamenyereye gusohoka no kuryoshya. Mbese iyo ntabaga ndi mu kazi kuri banki, nabaga ndi mu rusengero. Bitaba ibyo nabaga nibereye mu rugo. Ikindi nubwo mama yakundaga kumpimba nyiramuwe, abantu bose bavugaga ko ngira umutima ukomeye, ndetse abantu benshi bakabinkundira. Bagenzi bandi tungana ndetse n'abo nduta nakundaga kubagira inama zitandukanye bitewe n'ibibazo babaga bafite. Ifoto ya wa musore yakomeje kunza mu mutwe. Umusore muremure w'amasuso w'igikara, umuntu watinyutse akanyaka amafaranga 5,000. Gusa nanone kuba nari nabonye ko yari yakomeretse byakomeje kuntera akantu. Nanone nkibaza, uriya musore wasanga ari igisambo cyangwa se umugizi wa nabi. Ariko ubundi kuki ari njye yitabaje? Ubu ntiwasanga ndi kumucira urubanza murenganya? Nakomeje gutekereza cyane. Mbese uwo mwanya muri mind yanjye nta kindi cyari kiyirimo uretse uwo musore n'ibyabaye. Hashize umwanya nashatse kubyikuramo, ariko mind yanjye igaruka ku gapapuro ka business card yari yampaye kari kariho contacts. Ntangira gutekereza impamvu yakampaye ari ubwa mbere mbonye n'icyo yakampereye. Nari nakazingazinze ngashyira mu isakoshi yanjye. Umutima ukambwira ngo gakuremo urebe, undi ukambuza ngo have. Nakomeje kurwana n'umutima, birangira nkavanyemo ndakitegereza. Nta kindi mu by'ukuri cyari cyanditseho uretse nimero za telefone. Gusa uko nakitegerezaga, ya shusho ya wa musore yakomeje agakunzamo. Ndagahindukiza, mbona hariho location ngo Biryogo KN 234. Ariko nitegereje neza, mbona kuri urwo ruhande hameze nk'ajojobeyeho uturaso. Mukunzi uneza amatwi, nk'umwana wavukiye Kibagabaga muri quartier z'abakire, iryo zina ryaho hantu n'amaraso nongeye kubona kuri business card, noneho byankuye umutima. Mbese kubera gukura twumva ko ayo makarisi yabamo ibisambo n'ibirara, byose byatumye iyo business card mba nyishyize hasi. Umutima numva urahabye, nkomeza kwibaza byinshi. Ariko nkanatekereza ngo uriya muntu nyamara dore ashobora kuba yari yakomeretse cyane. Ubu se yagize ikibazo nyuma, cyangwa muhamagare numve. Ku rundi ruhande nanone umutima ukambuza, ariko se ko nabonye uriya musore asa n'igisambo cyangwa umugizi wa nabi. Nakomeje kurwana n'umutima. Hashize umwanya mfata telefone mu gakapu, ariko mbura imbaraga zihamagara ya nimero. Birangira nkompoje ya nimero, ariko nyishyira hirya yanjye ku gitanda, ikomeza gusona. Nkumva mfite ubwoba bwo kuyifata. Irasona igera irikupa. Ndongera ndahamagara. Hashize umwanya numva umuntu arayifashe. Numva umuntu ari gutaka nk'uri kurwana n'ubuzima, aniha cyane, bintera ubwoba mpita nyikupa. Ndakomeza ndatekereza, nese yaba ari wa musore cyangwa si we?
ariko se ubundi kuki yampaye izi nimero koko? Ibi bintu bigenze ntebahu. Nshira amanga ndongera ndahamagara, noneho nkazajya mpamagara mu izina rye. James. Aritaba ariko akomeza kuniha. Nibuka ko kuri business card yampaye hariho location. Imitima imbana myinshi, mbese mbura icyo nkora. Gusa nkibaza, nese ubu wenda agize ikibazo agapfa kandi nakamutabaye, aha amaraso ye sinazayabazwa? Ariko nanone nkibaza, nese umuntu ntanazi mutabaye nkasanga niteje ibibazo we, aho zamuwe zanjye nizigiye kunkorera ibara? Namaze umwanya nk'iminota 10 ndeba hejuru, nananiwe gufata umwanzuro. Mpita mbyuka ndambara vuba mfata agasakoshi nshyiramo ya business card. Hari mu masaa 6 z'ijoro, maze nca mu muryango w'inyuma ngo hatagira unyumva, ndasohoka mfata agakabo.